Mu rwego rwo kurushaho kwirinda no gukumira icyorezo cya coronavirus gikomeje kugenda kibasira isi ndetse n'u Rwanda by'umwihariko, ingamba zikomeje kugenda zifatwa. Abaturage kandi nabo bashishikarizwa kurushaho kubahiriza amabwiriza barashyizweho n'inzego zifite mu nshingano. Zimwe mu ngamba zafashwe n'uko isoko rya isoko kwa Mutangana hamenyerewe cyane imbuto, igice kinini kimukiye muri gare ya Nyabugogo ariho hajyanwa izi modoka zipakurura izi mbuto n'abazigura bakaba ariho bazisanga. Uyu ni umwe mu bo twasanze mu masaha ya saa sita, ndetse isoko ribigaragara ko risa n'ibimaze kuremura, avuga ko ibi ntako bisa kuko ngo hitaruye. Tubyakiriye neza. Gute? Kubera ko hano hantu haragutse twabashije gutandukana birakunda. Hari aho ibyo hari mu kavuyo. Nta kibazo cyabaye, baguze mu modoka arenze umunani arashize. No ku ruhande rw'abakora akazi k'ubukarani kandi nabo baravuga ko ngo ubundi bari basanzwe bakora kwa Mutangana, hari indi koperative ngo wakoreraga muri gare ya Nyabugogo, none nabo ngo akazi kongiye kabonetse, bivuze ko ngo imibereho yo kugira ngo babe bakongera kwitunga cyangwa se gutunga imiryango yabo nabo ngo basa n'abasubijwe kuva izi soko yizanywe muri ino gare ya Nyabugogo. Kubisa kose bibera bitanase nk'uko mbere najyaga mbibona, kuko narisanzwe nkora muri gare afunze. Ntabwo nabashaga kurya, none ubu ngubu n'agasosi ndagasaguye. Muri make ibintu byagenze neza rwose. Gusubizwa twashubijwe kuko twari tumaze iminsi twarashonje, kandi noneho aha ngaha icyiza cyaho ya metero badusaba irabasha kugaragara, kuko ni ahantu hanini hagutse umuntu arisanzuye. Ntakavuyo nk'ako kari hariya kwa Mutangana gahari. Kuba isoko ryaje hano birafasha kuba icyo cyorezo abantu babasha kukirinda. Nubwo bavuga ibi ariko hari bamwe muganira ukumva ntibavuga rumwe n'abakarani baturuka ngo hazwi nko kwa Mutangana, kuko ngo bazana n'izi modoka bakavuga ko ngo baje gupakurura. Abasanzwe bakorera hano Nyabugogo mu gihe iki cyorezo cyagaragaraga mu Rwanda, ingamba zigafatwa iyi gare igasa n'idakora, ubu noneho ngo bari bongeye kubona uko bakora, none ngo aba baturutse kwa Mutangana barababuza imikorere. Nubwo hari abandi bavuga ko bagomba gusaranganya. Nsanzwe nkorera hano muri koperative Badasigana. Twebwe bira byemezo bigifatwa akazi kahise gafungwa. Ubu kongeye gufunguka? Kafungutse ariko nabonye harimo ibibazo bisaba kugira ngo ababishinzwe babikemure. Ibihe? Kabona nk'uko twebwe twari dufite gukorera hano muri iyi gare. Hari abandi baturutse kwa Mutangana baraza, urebye habayeho kutumvikana, kumva ko bazanye n'imodoka bagomba gukora twe tugahagarara. Yego rero na kandi mu mwana musanzwe mukura muri gare. Nitwe dufite ubundi priority yo gukorera muri gare, nitwe dufite uruhushya, nitwe dufite ibyangombwa byo gukorera muri gare, gupakurura no gupakira. Birasaba kugira ngo ibintu bishyirwe ku murongo nkuko dusanzwe dukorera hano, natwe dukore ntawe uduhutaje. Nk'ubu iki kibazo kije twese tugomba gukorana tukagira discipline, kubera ko tuba duhuje akazi kamwe. Nk'uko nanjye nshobora kumara iminsi hano kuko nakoreraga, ariko nkavuga mfite umuryango, nkareba se mfite umuryango urarya iki? Reka njye kuba hariya nakuye igihumbi nkakibona, ariko ntago bamutaza nk'uko nanjye baza bakansanga aho narindi. Nanjye sinifuza yuko nakora njyenyine. Ibibazo byose ndetse n'impamvu zafashwe twabibajije umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge Bwana Ngabonziza Emmy, maze ku murongo wa telefone adusubiza ko izi ari zimwe mu ngamba zifasha aba baturage cyangwa se aba bacuruzi n'abaguzi kurushaho kwirinda iki cyorezo cya coronavirus. Twafashe iyi ngamba yo kuzana ibyo bikorwa aho muri gare ya Nyabugogo, duhisemo uburyo twabonaga bubangamiye cyane. Icya mbere, murabizi ko hariya ku isoko ryo twita kwa Mutangana hazaga imodoka nyinshi zizanye ibiribwa biturutse hirya no hino mu ntara. Ni naho nanone abantu batandukanye bazanaga imodoka baje, abacuruzi batandukanye muri Kigali, haba mu turere tw'umujyi wa Kigali ndetse n'utundi duhana imbibi, bazaga baje kurangura ibyo biribwa. Aho rero byatumaga haba imodoka nyinshi cyane kandi hatahagije kugira ngo zihaparike zije kuzizanya ibiribwa cyangwa zije gutwara ibiribwa. Nanone kandi wasangaga hari urujya n'uruza rw'abantu, ibyo bigatuma wabishaka utabishaka wikubanagaho n'undi
kandi aricyo tuzi neza yuko gishobora kuba cyatuviramo kwandura coronavirus, kuko igihe cyose bikubanye n'undi, igihe cyose wafashe umuntu urwaye coronavirus ukawagira ibyago byo kuba nawe wayandura, ugahura nawe mukitsiritana cyangwa se hakagira amatembabuzi hagati y'urwaye n'umuzima ahura, icyo gihe nibwo wakwandura coronavirus. Twahisemo rero yuko twimura ibikorwa bijyanye no kurangura no kuranguza, ariko cyane cyane ku modoka. Hari bamwe mu bakarani tuganiriye bavuga ko baterura imizigo ngo bari basanzwe bakora Nyabugogo ngo abo kwa Mutangana babateheje, noneho nabo ngo baraza gukurika imodoka bakabivo babona imirimo. Sinzi niba icyo ari ikibazo, ariko cyakabaye kuba ari igisubizo ahubwo, kuko nibura babonye akazi. Babonye akazi nicyo cyakabanje kubashimisha, naho ibyo ndumva ari nk'ishyari, kuko niba hari abakarani, ubundi abakarani bakorera hariya ni abakarani bashyizwe bari muri ziriya koperative zibafasha gutunganya neza akazi kabo. Niba rero hari koperative yakoreraga ahantu runaka ikaba yakwimuka igakorera na hariya bakahakorera, ndumva nta kibazo cyakabaye kirimo. Ni isoko bigaragara ko ririmo rikaremura kare, kuko mu masaha ya saa sita z'amanywa duhari bari batangiye kurikubura, bigaragara ko ryamaze kurangira. Izi mbuto bigaragara ko zigurwa mu gitondo cya kare uhere mu masaha yo mu rukerera nk'uko bisanzwe bikorwa ahazwi nko kwa Mutangana. Selesa na wirusha moko, BTN TV, Nyabugogo.